Urushako sha, urushako rw'iyi minsi narwo runkoze. Ni ukuva ku kirago ukaza ukabwirirwa ngo wasize ningirwa amagara mu rugo ngo zatetse. Uzi rwatetse iki? Umuntu aza akicwa n'inzara nta n'ikintu yafashe. He? Tenderi we! Tenderi! Komera mwa! Ndi kubona wataganyuye. Sha ibirayi se nka? Niba nawe uracyavuga ibirayi, twe twarumiwe. Njye ni ugukubitwa inkoni nkazirirwa nkanabura kandi ndi umugabo mwa. Niba ari umugore nashatse. Yawe, ni isasu nizaniye. Ko bataje kugufasha se mwa? Ii! Baba batakuzaniyemo n'ifumbire mwa? Agahinda se mwa? Ha! Ntabwo akica ngo bakagiraga mubi, niko numvaga bari kuvuga. Ii! Ah, pufu, bya birayi se? Wabura se kubirya nijoro rimwe bikarara bishize? Ii, mwana, uko bigenda. Sawa. Bura agize ngo agahinda mfite ntabwo azi ko kenda kunyica, kenda kunditura. Uyu mugore igihe namuhamagariye ari hehe? Dore ko atari yanangiraho. He! Iby'abagore ari barambwiye ngo reka gusohoza, abe batangira kurira baransuzugura. Ibyo namuhamagara atari yangeraho ngo abatangezeho. Urebe ko utari kuza igihe naguhamagariye, uri hehe? Ariko mana, si umugabo we igihe yitonganyirije Indagira. abaza agahinda aba yasigiye umuntu, yarangiza Gahinda nawe akaza ari kwitonganya. Hari ako uhetse se? Naje, mugabo mwiza, naje. Aba mwiza, ubonye ko ndi mwiza ubu ngubu. Nese mbigiye bye? Ubigenza ute? Hanyuma yo kuba Nuko se wabuze kuba mubi, ubura kuba mwiza, ubu njye mba nabuze ikintu navuga. Uri kubona Gusa n'ikiburaburi. nakumiro. Ni ikiburaburi. Nakumiro. Kandi wa mugore we, nkubwiye, urukumva iyo mbishaka mbona nanakuretse, kandi iyo ugumye iwanyu warugorewe ubu ngubu uri kwicuza. Iyo ubyihorera si wirirwaga ku irembo utuma impungu n'inyoni utareba Impungu nizo ziza Nanjye kuguhamagara. Nanjye si agahinda mba mpagaze ubu, nabuze ukuntu nabigenza, si byashoboka Igihe ko icyo nsubirayo. washize ku matwi. Byararangiye. Igihe Byararangiye. nicyo utangiye gushaka ku matwi. Biramaze byose. Utangiye Birakureba. kugira umuntu mbese. Biramaze. Utangiye Biramaze. kugira ishami. Niyo waranze kunyitaho, njye ngomba So utangiye kwiyitaho. kugisha Nanga umwana abandi wacu bakanyitaho, nanga abandi Nimwe nashize bakanyitaho. atangiye kungegera Ubu kuri ndaje wowe. nshyireho irigeze aha. Ushatse nawe ubyara Ndaje nawe. nshyireho irigeze aha, kuko n'ubundi niba nagize ngo nashatse nzi ngo ngiye kumera neza, ubwo akaba ariho mera nabi. Iyo ushatse Sasa nawe ubu ni ubyara nabi. ukwiyitaho, ni ukwiyitaho, ubu nicyo gisigaye. Iyo ushatse Ubu nawe ubyara nabi, ni ukuri. Umva. Buriya ndabibonye. Aho bigeze aha, nanjye ubu ngiye kuzajya niyitaho mera nk'abandi badamu. Ni ugusanga abandi bo mu mujyi bambaye neza, kumva nanjye ubu no kuzongera kumbana muri bya bijipo Kubwira wa wabona mugore we. nambaye, sinzongera Ukumva? n'undi muntu. Noneho tubyanzure, ukumva tubyanzure, uzaje harya iwanyu. Uzaje harya iwanyu. Si wowe mugabo wenyine, si wowe mugabo wenyine. Wowe utangiye kubona yuko ndisuga. Hanze hari abandi bagabo, uzabireka. Wabasanga, mvuga mbere rimwe, kabiri, gatatu, wacishwa ngo wabasanga. Ukumbwiriza, Kandi kiriya ukumbwiriza. kinyandaro cyawe ugicishwa. N'umwana wawe utangiye kumwihakana. Ukija. N'umwana wawe uramwihakana. N'utangiye kuvuga ngo abandi bagabo, urukumva ubwo n'uwanjye. Ubwo Nta nabwirwa kibazo, n'iki niba ari nta uwanjye? kibazo. Iby'ikibazo Nta byo kibazo. ntabwo birenze, ukumva? Hanyuma Uturumbuka n'ikibyara cyane ukijyana ukimvana. Natwe tuzi ubwenge, witubwiriza. Ubwenge bw'iki? Icyiza ni uko umaze gukura ubu, sasa natwe tuzahitamo nk'abantu bazima icyo gukora. Ariko ibi ngibi ntabwo ubikora kugira ngo umpime. Ndi kuguhima iki? Ariko Uwigize agateba yoriva. Ariko Byose bituruka kuri wewe watumye duhinduka, natwe reka tuzahinduke tukwereke. Ari njye nawe wasohoje undi ninde? Ibyo ntabwo bindeba. Hmm? Nta nubwo nshinzwe kubimenya. Ari njye nawe wasohoje undi ninde Urasi koko? ni ngombwa ko mbimenya? Waza Nta nubwo wagakwiye kubimbaza kuko urabizi. Kandi reka nkubwire wa mugore, tunabyanzure noneho, tunabyanzure, tunabyanzure. Nanzure ibiki? Bicara ahangaha. Nicara iki? Tunabyanzure noneho, reka nkubwire, ukumva? Ntabyo ndi Uyu kwicara, munsi ntabyo ndi ntiwari kwanzura. urarama, ukumva? Noneho reka nkubwire, no mu ikayi no mu gitabo cy'umuryango ndanabyandika, nturandarira mu rugo. Hari igihe ariho utaruraramo. Nturaruraramo, noneho tunabyanzura, nturaruraramo. Jewe ndi kupigana Ndasinya, nawe. ndabivuze. Niyo Urukumva ntaruraramo, rimwe, ejo ntaruraramo. Nturaruraramo. Niyo ntaruraramo, ejo ntaruraramo. Gute se? Ariko nta Mu ruhe rwego se? Mbese ubundi mvira mu Mpande gihugu, se. nimvira mu Rwanda. Mu Rwanda se noneho? Ariko ubwo ukeka yuko hari abantu benshi bafite amateremusi, ntabwo ugeraga iyawe, niyo yamenetse yonyine. Teremusi tangiye no kunyura teremusi ngo ni uko wasije uyigize ha nyiriya matera. Dore ndi kubona yashaje, igira uzana indi. Dore wari wayizanye, none dore yatangiye kubona. Hey! Ewe, ewe, rubanda cyakoze barashoboye, gusa natwe nitwe nawe. Ku mitungo Uraje utubone. Ku mitungo zanyu se bampaye, ubundi ntabwo ndi kwicika. Bari kukugaburira suru wabura Nari umugabo. nkuzanye se nkubarira iki noneho? None wari unzanye ngo nzanye n'iby'iwacu. Ingo nyine. Hanyuma yo kuntesha ababyeyi, ariko sinicuza kuko nifitiye umusore wanjye hariya, urumva weho ubu. Umusore? Sasa. Rema uwuhe musore? Ndavuga umwana wanjye, umuhungu wanjye, dore ko Abaye iwawe se? Uko watangira gutekereza ibindi bintu bya kure. Ako- Wumve neza. Uriya mwana ko mara gasa nk'agasasira, ntabwo ari wamubyaye? Ngo gaki? Gasasira. Gasasira haryo muravukana? Ese kuba tuvukana, kuba umwana asa n'agasasira? Niba muvukana se mukaba basi, ikibazo ni ikihe? Reka tunabyanzura, ntabwo uriya mwana wamunyegetse wa mugore we. Reka mwimbwire neza n'undi Namukwegetseho se oya, niyo naba naramukwegetseho, niba ari mwene nyoko, none hari icyo bitwaye? Na n'ubundi ni imiryango yasanze iyindi, nta kibazo. Niyo yaba ari uwa papa wawe, ntabireba. Yakoze umwana wanjye arambabaza igihe wahereye. Ewe, gusa nanjye mana, ewe, cyakoze naze twigira imitwe y'ukuntu twabaho, kuko ndabona ntazi. Ariko mana, nta kibazo, ariko njye n'umwana wanjye nta kabuza. Kwitonganyamo wabaye. Urufite umwana wanjye umeze ute? Nimeze neza. Mbabarira rwose sha mana, ubu mfite agahinda gakabije, ariko nta kundi. Ntaba ari papa, wasanga ari we kandi. Mbabarira, mbabara muhungu wanjye. Ariko nta kundi, nicyo ndi gushimira Imana ni uko umaze guca akenge muri wewe. Ndabizi, ndakuzi, nicyo cyiza cyo Ese kubyara abana. ugiye? Oya, ntabwo nagutahumura muhungu wanjye. Ndabizi neza kubyara umwana w'imfura w'umuhungu ko ari ibintu byiza. Natwe tugiye kumwigira imitwe. Nta kuntu umugabo yajaje araza akagira uko aza amajoro, Akanywa akagira uko inzoga, azi ntanaduhahire atanahashe, none. atanagize ute, nta no gutekereza uko ugiye ku ishuri. Ubu natwe sasa tugiye kwiga indi mitwe, tugiye kujaja turacunga biriya bikoti, nibyo akundaga kubikamo amafaranga. Nayo ipantaro ajanaga nabonye hatunze ibintu manza. Niyo mpamvu nabonye iyo agiye kuryama aragafata akagashyira ku musego. Urumva, ubwo natwe tugiye kwiga imitwe y'ukuntu twabaho. Ntabwo twagira gusa nabi ngo tugere kugira tugiye guhindura No imitwe. kubura ibiryo none icyo ni Urumva, cyo. Ibyo byo nta nubwo bizagiye kuhaba. Ubu natwe tugiye kumenya ubwenge, tugiye kwiga imitwe yo kubaho, tugiye kuzaja umucunga ku kanunu, nanjye mucunga, dushaka uburyo cyari amafaranga twayakoraho. Sasa nitumara kuyabona, natwe icyo tuzakora ni ukuryama neza nyine, tukamaramo neza natwe, Kuja muri tugatangira tukarya. Resitora tukarya. Oya, mwana wanjye, kakubwira, Yeah. muri resitora ntabwo ari ngombwa. Ni ahantu tubuze amasaha akundaga kuza, uzaza usanga twariye, twatetse, twabimaze byose. Amashashi iyo twakuyemo indazi yari nk'aho ngaho, agira ipfa ahubwo yumve yayahekenya. Oya, nta kibazo, natwe turi abantu bakuru. Sasa nanjye nk'umuntu nyine ugeze, urabona ni nk'aho turi muri vizi, nanjye nzajya ndiyitaho. Urumva, ni ugusa neza nawe nk'akana kanjye gakuru, nkakambika asigaye ku buryo azatubona akicuza. Hanze aha hari abantu benshi baba bashaka umuntu, ntabwo twahora turihambira rwa ku muntu. rukweto twayibye, uzahita ungurira rwa rukweto Nawe nk'umwana wawe rw'umweru. Ni ukugufata neza nyine, ukambara neza, twasohokana ku buryo bazagira ati imfura na n'ubundi bangana na se. Ubwo niba ingana na se, ubwo igomba no kungana na mama we. Ubwo nawe nta kundi nyine, ubwo tugiye kwifatanya, tugiye kwishyira hamwe, gahunda niyo. Uwo ni papa wawe, azatwifuza, azicuza. Ahubwo tuzayibutsa. Umusore wanjye, reka nkwibwirire. Reba uwa mugani, hari icyumba ari gukunda gukinga muri iyi minsi, kandi ya pantaro Ushaka n'igikurikiranye na saro wasanga. Ya pantaro ntabwo aheruka kuyambara. Ndi gukeka yuko yaba irimo amafaranga. Kandi nkwereke ukuntu tubigenza. Duteganye n'aha, uri burebe ko twayibonamo. Dore uri Ko ndi kwamugusira cyane ukuntu ndi kurubonamo nubwo. Umva, ni uguceka ukuntu narurinda, kuko urufunguzo yararuzi. Ndagira. Araje, kiraje, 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 kiraje. Oya. Ariko wa mugabo we, ndetse Murafatanye mwese. Tukiri umwana ntabwo tukwifatagereza. Ibyo by'umwe kuza murabinzana. Hari igihe wabizi. Kariya kamubwira Uko njyewe. gukora. Aho nababariye. Aho Aho wababariye. nababariye rwose, reka Kutajya nkubwire. wumva kutajya wumva umuryango wawe. Umuryango Ngo wumve yuko hari ibyo dukeneye nk'umuryango wawe. Babwire wa mugore. Suba yagira umwaka nka Utangiye no kuja mwurira amadirisha y'inzu. None se Si tutayurira ukutaduhahira. kutabutwitayeho nk'umuryango wawe uri kujya Cyawa tubigenza. Mbese ubu n'amafaranga yanjye mbura kagaba ntabwo ari mwebwe. Uyabura ute se? Si uko uba Wowe wanze kunywa si kutwitaho waziza nk'abana bawe. ukanayabura. Ubu nibwo mwikemura ibibazo noneho. Ukumva? Ni ukuri bajana ku murenge. Ngo Nta kuntu twakwifata. Kumva. Ubuyobozi Ubuyobozi buragira gute? Turakubaha. Ari kugira gutuma. Bubahaga gutyo. None niba uzi neza yuko usize umuryango, dukeneye kwambara, dukeneye kurya, dukeneye, umwana akeneye kujya ku ishuri, hari byinshi aba akeneye. Nawe urabizi, usibye kubyarira. Mujye mwahitamo kuvuga ngo mugiye Nubwo kumva. utize, ariko None hari ibyo hashobora kuhahira. wumvira no muri ako kabari uba Reka wagiye. mbabwire. None twe kuba Nari nabuze utatwitayeho. urwitwazo rwo kuba ngo mumvire mu rugo mbirukane. Noneho ndarubonye, muhite Ahubwo natwe twaba tubonye urwitwazo Baratubwira rwo kuvuga ukuntu uri umugabo nta n'icyo umaze. Ntacyo Ahubwo maze. turekuze, None. turekuze. Wa mugore wambaye ko ntacyo maze mu myaka 20 yose tumaranye, ntacyo Imyaka maze. 20 Ntacyo maze. yibaye iki? Mbe nawe ufa. Barakora reka. Yibaye ikibazo, umva, twifatanyije papa wawe. Barakora. Wambwira ushaka gufata. Uzasoza wasinze uze. Yeme, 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 muradutabare, muradutabare. Muri guta tabaza. Barakora. Nshobora Nziyahura koze hari umugabo wiyahuraga. Iyo wiyahuye uri umugabo nyine, ubwo uba wapfuye. Batangiye no ku ese uyu mwana koko n'umugore bamenye yuko mbikaga amafaranga mu myenda gute, ku buryo bafatana umwanya kugira ngo bajye kwiba imfunguzo, baje gushaka mu mafaranga babazankora? Niba ari umugore neza, ni nta nubwo rukimpa ruranyima ngo ntaruciye inkunda. Wagira ngo ntunashatse, ndirwa nigunze nkaho nta mugore mfite. Mu buriri ni ukurara rwambaye ibisarube, ahantu niyo rwavanga rukagera nkarwirukana, ntabwo rurabura sha. Nanjye ntabwo rurabura kandi uriya mwana we agenda sha. Ah, sha.